reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ndetse reka mbonere no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none none reka mbonere gukwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane nshuti mukundwa rero nyemera turebere hamwe aya makuru ni breaking news na makuru natwe na makuru arimo aratugeraho muri kano kanya na makuru turimo turamenya muri kano kanya niyo mpamvu natwe tuje kugira ngo tuze kugezaho update za ya makuru akomeje kugenda agarukwaho mu karere ka Kirehe ibintu bikomeje kugenda rero bitera abantu benshi ubwoba ndetse binabatera urujijo ndetse ibi bikaba byaje kuba byababaza abatari bake dore ko ari inkuru yakomeje gushingura imitima y'abatari bake ni ibintu rero byakomeje kugenda bisukira aba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye ni inkuru yakomeje kugenda ibabaza imitima y'abatari bakeya ni ingona yaje gucika iva mu mugezi w'Akagera irazamuka yinjira mu ngo z'abantu birangira rero iyi ngona yinjiye mu rugo rw'umuntu irinjira rero irya akana nkuko amakuru arakomeje kugenda abigaruka rero bikaba bivuga ko aka kana kaje no guhita kasiga ubuzima dore ko bakayitesheje ariko yari yamaze kukarya ni ibintu rero byababaje abatari bake ndetse byanabateye ubwoba dore ko iyi ngona ubusanzwe ari imwe mu nyamaswa z'inkazi cyane cyane ikaba iba inkazi cyane iyo iri mu mazi kuko icyo ifatiye mu mazi nta na kimwe kiyicika rero ni inkuru yakomeje kugenda igaruka kubona abatari bake abano muri kano karere ka Kirehe haba mu binyamakuru haba ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ni inkuru yakomeje kugenda itrendinga ndetse inababaza abatari bakeya natwe rero turaje kugenda tugezeho update z'aya makuru akomeje kugenda rero agarukwa hano muri kano karere ka Kirehe icyo tugusaba ni ukudutega amatwi kugira ngo uze gusobanukirwa neza buryo ki iyi ngona yaje kuba yakuka ikava mu Kagera ikazamuka ikinjira mu mazu y'abantu cyangwa se ikinjira mu ngo bikarangira yinjiye mu rugo rw'umuturage ika ba yariye akana nkuko amakuru yakomeje kugenda abigaruka turagusaba rero kudutega amatwi kugira ngo uze kugera ku musozo w'iyi nkuru ubundi uze gusobanukirwa byose muri iyi nkuru mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye reka tukwisabire niba ari ubwa mbere ubanye natwe kandi kuri subscribe cyangwa se sabone kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu ni ibintu byoroshye rero bamutse video yawe urabona hano sabone cyangwa se subscribe ubundi uhakande ntune bagirwe gukanda kunzogera kugira ngo amakuru yacu nitujye yashyiraho notifikasiyo zigeze kugeraho uri mu bambere ubundi udukurikirane gatanu kuri gatanu kurashia cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwagiwe kuri like ujyase no muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uko dukosora tujye tugezaho amakuru acukumbaranwe ubuhanga amakuru acukumbaranwe ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane cyane kuri izi nkuru ziba zikomeje kugenda azigaruka ziteye ubwoba nk'ingero yaje kuba yagaruka hano muri kano karere ka Kirehe aho ingona yaje kuba yava mu mugezi cyangwa se yaje gukuka mu mugezi ikazamuka ikinjira mu ngo z'abantu bikarangira rero yinjiye mu rugo rw'umuturage ikarya akana nk'uko amakuru akomeje kugenda abigarukaho aturuka hano muri kano karere ka Kirehe ikaba ari inkuru rero ikomeje no kugenda igarukaho mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye tugusaba rero kora subscribe cyangwa se sabone ubundi ujye ubana natwe gatanu kuri gatanu kandi kore share ntubyibagirwe ubundi ujye muri comment usiga igitekerezo cyawe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu nkwahika Yes nkuko twari tubikomojeho rero ni inkuru yakomeje kugenda ishengura imitima y'abatari bake ni inkuru yababaje abatari bake ni inkuru yakomeje kugenda igaruka waba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ni inkuru y'agahinda ni inkuru ibabaje ni inkuru yaje gushengura benshi nkuko byakomeje kugenda abigarukwaho ni ingona rero yaje kuva mu Kagera cyangwa se mu mugezi w'Akagera mu karere ka Kirehe irazamuka yinjira mu ngo z'abaturage birangira rero yinjira mu rugo rw'umuturage ifata akana agatoya dore ko n'amakuru yakomeje kugenda agaruka ngo nuko kano kana kaba kaje no kuba kahasiga ubuzima nk'uko amakuru yakomeje kugenda
abitangaza. Ni inkuru rero yababaje ingeri z'abantu benshi bagiye batandukanye, cyane cyane abaje kuba babona uburyo iyi ngona yaje gukora aya mabi cyangwa se yaje kuba yakora aya marorerwa. Dore ko ngo kano kana baje kugatesha iyi ngona, ariko nubwo bagatesheje iyi ngona ngo kari kamaze kwangirika mu buryo bukomeye cyane, ariko ngo bahise bakirukankana bakajyana kwa muganga, ariko birangira aka kana gahasize ubuzima bitewe n'iyi ngona yaje kuba yakuka iva mu mugezi w'Akagera irazamuka yinjira mu ngo z'abaturage. Birangira rero yinjiye mu ngo z'abaturage aribwo yaje kuba yarya akana, nk'uko amakuru yakomeje kugenda abi igarukwaho. Muri wowe ushobora kubise wibaza ibibazo byinshi, utese iyi ngona nyuma yuko bayitesheje kano kana yarangiye hakurikiye iki? Se baba bayisubije mu Kagera? Ese baba bayishe? Se hakurikiye iki? Ni ibibazo rero byinshi ushobora kuba uhise wibaza muri kano kanya, nkuko natwe tukimara kumenya iyi nkuru atwibajije ibibazo byinshi. Ariko mu kubisobanukirwa tukavuga tureka tubagezeho iyi nkuru, namwe muze kuba mwabasha kuyimenya. Muri rero uwibajije ibibazo byinshi ariko uraza kubisobanukirwa muri iyi nkuru, ano dutega amatwi ukaza kugera ku musozo w'iyi nkuru. Icyo tugusaba ni ukududega amatwi wenda ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze kuba wabasha gusobanukirwa neza iby'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho muri kano karere ka Kirehe, by'iyi ngona yaje gukuka ikava mu Kagera ikinjira mu ngo z'abaturage bikarangira iriye akana. Mu busanzwe rero ingona ni inyamaswa mbi cyane, ni inyamaswa igaragara ko ari inyamaswa mbi cyane cyane, iba inyamaswa mbi cyane iyo iri mu mazi, dore ko ikifashe cyose iri mu mazi kugira ngo ibe yakirekura ni ibintu biba bitoroshye. Iyo yagifashe iri mu mazi birangira ikiriye. Ni ikinyamaswa rero gifite umunwa munini, gifite amenyo acyaye cyane, gifite amenyo acyaye cyane biteye ubwoba, dore ko uko giteye ikintu cyose gishobora kuba cyafata akenshi birangira kigiciyemo kabiri. Rero urumva ko ari inyamaswa y'inkazi, inyamaswa iteye ubwoba cyane. Amakuru rero yakomeje kugenda aturuka muri kano karere ka Kirehe nyuma yuko iyi ngona bayitesheje kano kana. Biravugwa ko rero iyi ngona yaje akwicwa n'abaturage, abaturage bakaba bayishe, bakaba bayikubise mpaka ipfuye. Aya akaba rero makuru akomeje kugenda aturuka mu karere ka Kirehe. By'iyi ngona rero yaje kuba yakuka ikava mu Kagera ikazamuka ikinjira mu ngo z'abaturage rero ikangiriza akana, ndetse iyi ngona bikaba byarangije rero nayo bayishe, nkuko amakuru yakomeje kugenda abitangaza aturuka hano muri kano karere ka Kirehe. Bitewe rero n'uburyo abaturage baje kugira umujinya w'indengakamere, byarangiye bashatse ibibando iyi ngona barayikubita, barayikubita mpaka barayikubita aho yashizemo umwuka. Kuko rero aya makuru rero akaba yakomeje kugenda agarukwaho, ndetse bikaba ari n'ibintu byaje kubabaza abatari bakeya kuri kano kana kaze kuba kazira amaherere kakaribwa n'iyi ngona yaje kuba yaturuka mu mugezi w'Akagera. Birangira rero kano kana kariwe n'iyi ngona, ariko abaturage rero nabo bakaba baje guhita iyi ngona abayivugana. Kuko ngayo rero amakuru akomeje kugenda aturuka hano muri kano karere ka Kirehe. Niba ari ubwa mbere ubanye natureka tukwisabire gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe kugira ngo inkuru zacu ugiye zibona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane rero bamutse video yawe, urabona ahantu handitse subscribe cyangwa se sabone, ubundi kandi ntunibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu nituge tuyashyiraho notification ujye uzibona. Uri mu ba mbere kurashaya cyangwa se partage aya makuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi wagiye ku like ugiye hasi muri comment usiga igitekerezo cyako kuko nacyo ni ingenzi cyane. Byiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubushishozi ndetse amakuru acukumburanwe ubuhanga. Wakoze kubona twe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru naga agaruka.